n'ibindi byabaga ari byiza ariko byonyine kureba uburyo yari yambaye, kureba uburyo iriya piano yonyine kuyibona hariya y'umweru Romantic Garden byarantunguye nabyo ubwabyo. Kubona rero abantu bashutinga buri umwe wese ari bize, nanjye hari ukuntu nafotoraga nashyiraho ifoto nkavuga ati biratandukanye n'ibyo najyaga mufotora, cyane ko agira amatsiko ashaka no guhagarika ati mwe muretse mbanze ndebe ifoto kandi ari wamuzanye cyangwa azabashuka nimureba nabi. Mimi azi ubwenge, Mimi ni umukobwa uzi ubwenge kandi umukobwa ubimaze n'igihe, ni umukobwa ukoranye n'abasore batandukanye, ni umukobwa nakubwiye kubona Mimi aharahagu umujya mu makonferanse akomeye ukabona ngo Mimi ahubwo nimureba nabi bimaze abasura. Mimi foto yarangije. Foto yarangije. Ibyo binavuze ntabwo ari byo. Ntabwo bafite kuri seti bikandagira. Patrick uri kwibona? nahere kuri Patrick ahubwo yari promoter. Ni ukuvuga ko byose biba byuzuye. None Patrick mufotorane tubirebe. Abadashaka kwigaragaza. Patrick ni ukumuzana nawe bakamubona, nta mpamvu yo kugomeza yihisha hari inyuma ya kamera. Reka ahita azuminga tumwereke abantu koko nimba ari Patrick yaje da. Reka nongere mbaye ikaze bakunzi b'Inyarwanda TV. Nk'uko bisanzwe rero ni entertainment, ni showbiz, ni amakuru y'abastar, amakuru agenda avugwa ahantu hatandukanye. By'umwihariko ngewe mbona Aline Gahongayire mu ndirimbo izindi mbaraga, nabonye hari umuntu ubyihishe inyuma mu mafoto, tuvugana ko yanamuzana no mu kiganiro tukabasha kuganira, kubera ko ni ibintu bidasanzwe kubona ari umukobwa yifashishije. Noneho by'umwihariko turi no muri cya cyumweru cy'umunsi w'abagore. Ubu ngubu reka mwakire Aline Gahongayire, wenda muzagenda mubona mu biganiro byacu bitandukanye, nubwo nawe turi kumwe kuko niwe igikorwa cyakorewe, ariko reka mwakire atangira twibwira, yibwire n'abakunzi b'Inyarwanda TV. Murakoze cyane. Yitwa Mimi Fabiola cyangwa Mimi Photographe. Mimi Photographe. Aba nkora muri Women TV Studio. Rero nkuko wabivuze ni nge wafashe amafoto ya Aline Gahongayire mu ndirimbo Imbaraga, ariko si yo yonyine, dukunda gukorana bya hafi cyane. Akenshi nkunda kumufotora mu bikorwa bye bitandukanye. Reka mbe nkuretse Mimi, wenda tuvuga Aline Gahongayire, abantu badukurikiranyeho baramuzi cyane. Kubera iki wahisemo? Hari abafotographe tuzi benshi hano mu Rwanda banazi no gufotora neza, kubera iki noneho wahisemo ko umukobwa ari ugufatira amashusho y'indirimbo izindi mbaraga? Bwumva icyo ni igisubizo, kudahitamo umukobwa se ahubwo nahitamo nde. So Women TV usibye no kuba bafotora neza, bari on time. Burya nanga umuntu nyicira igihe, bari on time. Ni hahandi gufotora ifoto ugahita uyibona, ni hahandi nyine umukobwa uzitushe umukobwa ariko kambwira iti wakana wagashyize hati cyane nanjye nari nakibutse. So haba hari yindi ambiance no kubona hari umukobwa ubona ninye n'izindi mbaraga, n'abandi bakobwa bose bitinyuke. Mimi yari itinyutse, amakwe arafotora, bridal shower, amakonference akomeye, ukamubona ngo yaryamye mu wende amafoto turaza kuyabaha aryamye nk'ahantu mu ishyamba, ukabona ifoto akuyemo ni nziza. So kuri ngiye numva nshaka umutiva abakobwa kugira ngo na next videos zigiye kuza abakobwa baza camera woman bazari mu bari gufata ama video akomeye. Turashaka ko empoweringa buri mukobwa. Yes you can. Shobora kuririmba ndi umugore, Mimi ashobora gufotora ari umukobwa, ushobora kuba umujournalist. Turi hano ngo twempoweringe abagore, kandi cyane cyane yuko umugore wiyemeje shanu kuri byo yemeje. It's perfect. As Women TV rero bampa produit perfect. So nkaba ndi proud yo gukorana nabo. Reka tugaruke kuri Mimi, tugaruke ku rugendo rwawe. Se witinyutse gute kugira ngo umukobwa tumubone muri ibi bintu? Ntabwo biba byoroshye, ariko nanone birashoboka. Nkuko bivuze rero ni izindi mbaraga. Ni izindi mbaraga, ni ukongera ukishakamo ubushakashatsi, nyine ukavuga uti se njye niki nakora nk'umugore uyu munsi wa none, niki nakora nk'umukobwa, nkagira icyo marira njye ubwanjye, umuryango wanjye ndetse n'igihugu. Rero nanjye narahagurutse njya kwiga photography,
ndayikora nyikora nyikunze, ni ibintu nkora nyine nkumva imvune zirimo. Nagiye kubyiga rero n'abakobwa badukurikiye babyumve babikunde, ufata umwanya ukajya kwiga, nyuma yo kwiga ukanakora. Ntabwo biba byoroshye ko wahita uhura nk'umusitari nka Gahongayire, umuntu nk'uyu kumufotora mu ndirimbo ze ntabwo biba byoroshye, ariko urabiharanira nyine, nizo za mbaraga yaririmbye. Urabiharanira nizo za mbaraga yaririmbye. Hanyuma ariko kugira ngo winjire wenda mu kintu bisaba ko wenda mu bwana bwawe waragikunze ukavuga ngo iki kintu nzagikora, cyangwa se ukabona abandi babikora ugahita uvuga ngo nanjye mbyinjiyemo gutya. Ibi bintu byo gufotora ko nta bakobwa benshi tubibonamo twabibonagamo, wowe wabyinjiyemo gute? Ni gufotora ni nakuze mbikunda cyane. Gufotora nkumva ni ikintu kimbangukira, nkagira nkoresha telefone nkajya mfotora abanyeshuri ku ishuri nkoresheje iza kamera za kera amadijitali. Rero uyu munsi wa none nyine nuko bigenda biza, umuryango ukagushyigikira, inshuti, noneho by'umwihariko iyo ubonye kampani ukoreramo ukavuga uti ngiye gukora kino kintu, urumva ukigeraho. Ariko ni ugukora ubikunda, ugafata n'umwanya ukajya kubyiga. Aline Gahongayire biranatangaje ariko birashoboka kuba wenda ni bwa mbere uzanye n'umuntu wagufotoye mu kiganiro, ariko sinzi impamvu warabitekereje ukavuga ngo uyu muntu tuzane. Ese amafoto yagufotoye yose harimo amabi, harimo ameza menshi, wowe wanarije ku mafoto yagufotoye wabonye ameze gute? Usibye ko yibanze ku ikanzu imwe nkamubwira ngo nzayimuha, hari ikanzu yafatanaga ikanzu rero uzayitwara, ndabona ariyo mafoto ndi kubona. Ariko Mimi she's perfect, she's always on time. Ngewe rero nkaba ndi wa muntu ugira amatsiko, yaramfotoraga ntinyereka, urumva akanyihanganira. So kuba namuzana rero ni ukugira ngo bamumenye, kandi n'abandi bose turi mu cyumweru babizi nyine ibihe byose ni abagore. So rero turashaka kuempowering abandi bagore bitinyuke. Ubutaha kabisa ntuzanzanire Patrick the promoter, ahubwo nzasange ari ba Mimi nka batatu hariya kuri kamera. Si abagore bitinyuke, igihugu cyaduhaye ijambo, Imana yaduhaye umugisha, this is our time, n'imbaraga zacu. Kuba namuzanira nuko yagize uruhare kugira ngo mubone amafoto meza ari hanze, mubone ama image meza, ni ukubera ko yabigizemo uruhare. Nabambaye selfish igihe cyose ndi kugenda Azaline, ariko kugira ngo mubone ibyiza muri kubona mugomba kumenya bari behind the scene. Next time wenda nzaza n'undi, next time nzakwereka wenda undi watumye izuba riza kandi ritari rihari. So that's how you have to do. Mimi, kujya kuri set ugasibulirayo wenda abagabo benshi, abantu utamenyereye, wenda ni nabwo bwa mbere, ukabona wenda uburyo abantu bari gushutinga, buri wese abari kureba ku kiwe. Ese indirimbo y'Aline Gahongayire iragenda gute? Ese hano yabaye nziza kuri wowe? None wari uri kureba ku buryo bw'amafoto, hari ikintu cyagutunguye muri set? Ni iki gishyashya wabonyemo? Urakoze cyane. Ngira ngo indirimbo imbaraga njyewe ahubwo byinshi byarantunguye, kubera yuko dutuwe tugenda agakora amashooting, ariko noneho iyi ngiyi imbaraga ari uburyo yabiteguye byonyine. Narabimubwiye ati birandenze, kandi n'ibindi byabaga ari byiza, ariko byonyine kureba uburyo yari yambaye, kureba uburyo iriya piano yonyine kuyibona hariya y'umweru, Romantic Garden byarantunguye nabyo ubwabyo. Kubona rero abantu bashutinga buri umwe wese ari bize, nanjye hari ukuntu nafotoraga nashyiraho ifoto nkavuga ati biratandukanye n'ibyo najyaga mufotora, cyane ko agira amatsiko ashobora no guhagarika ati mwe muretse mbanze ndebe ifoto. Rero urumva akenshi akunda kubinkora, akunda kubitankora ako kandi ariko wifatira ifoto ikaba ari nambi, wenda ugiye gusubiramo. Rero Aline ni ukumufotora wabyiteguye, uvuga uti arahika mbaza, bivuge ngo uratangurana. Hari ukuntu umufotora nkavuga ntoki reka mufotore vuba vuba nk'eshatu, ndimo ndahinduranya kuko abari buhita kubaza ati nyereka. Bivuge ngo rero ako kantu ngenda bizwa ko ndakukankora. Nagiye mvuga Imana umfashe noneho
ntambaza amafoto ntarayabona ariko byaranejeje kuko yambazaga ifoto nyifite akambaza mbese ujya kuzimugezaho azizi n'umubare ngo yakanze se ngo handi se nanicaye uriya muco ntabwo ari mwiza ifoto y'urwibutso bateguye yuko ifoto nkeya nkavuga noneho ishutingi ndamuha amafoto nkasanga yose arezi aho yicaye aho yahagurutse aho ugamuha ikazi none ndamushyikira he urabona kwiditinga biragora ifotora nyinshi ariko nkavuga nti uyu munsi noneho ndamuhanye imibare yose aba yize yes ni experience wakuyemo wenda n'abantu badukurikiranye wenda Patrick ari buze gufata akantu gato uri gufotora ubereke ko ibintu turi kuvuga ko ari byo irimo umuriro kamera cyane nahere kuri Patrick ahubwo ya the promoter ni ukuvuga ngo byose biba byuzuye none Patrick mufotorane tubirebe ko abashaka kwigaragaza Patrick ni ukumuzana nawe bakamubona nta mpamvu yo kugomeza yihisha hari inyuma ya kamera yihisha reka ahita azuminga tumwereke abantu koko nimba ari Patrick yaje da reka mbe mu gihe wenda uri gukora akazi kawe mbe mbaza Aline Gahongayire wenda ni experience nini no mu zindi mbaraga tubwiye ko ari umwe mu bakobwa uzajya unifashisha wenda no mu zindi ndirimbo zizajya ziza kuba ari umukobwa ndetse no kuri set ubu baba bahuriye hari abantu benshi igitsina gabo ubwo ntabwo uzagira ikibazo cy'uko wenda yashukwa muri izo seti aho ngaho kandi ari wamuzanye cyangwa azabashuka nimureba nabi Mimi azi ubwenge Mimi ni umukobwa uzi ubwenge kandi umukobwa ubimaze n'igihe n'umukobwa ukoranye n'abasore batandukanye n'umukobwa nakubwiye kubona Mimi aharahagu umujya mu makonference akomeye ukabona ngo Mimi ahubwo nimureba nabi bimaze abasura Mimi foto yarangije ibyo binavuze ntabwo ari ntabwo mbyemera ntabwo bafite kuri seti bikandagira Patrick uri kwibona abongo bagiye baza ariko n'umuntu ari Mimi gutyazi Women TV niwe CEO afite abakozi batandukanye akoresha afitemo abasore afitemo urubyiruko ahakazi ntakunda kubona umuntu uri aho ngaho uri broke aguha akazi aragufasha so Women TV ni big house so Women TV rero ntubone ngo ni Mimi ntago ari Mimi mvuga ndavuga za Women TV kuko ni company nini bafite abakozi abantu batandukanye aba jeune noneho agashya rero uzabona baba bari smart gute ari gihe baza mu birori byo bakushije kuberwa ukumva wabasiga rero ryo nakubwiye afite abasore akoresha afite abajane benshi yahesheje akazi afite ababyeyi aha akazi bakabona icyo bagaburira abana so keep it up Women TV thank you tuzagera aho wenda tunamusange naho akorera turebe ko wenda Patrick yarimukiyeyo turebe niba koko kumujyana uyu munsi ibyo Aline Gahongayire ari kutubwira nimba ari byo hanyuma ni ryari noneho uzicara ukavuga ngo inzozi za Mimi mu gufotorana zigezeho yarakoze cyane ngenzi yicara nkavuga ko izambere wazigezeho ariko uzi gufotora umuntu ufana biba birenze umuntu ufana icyo kibazo namubazaga buri buryo niyo boss ko ari kwiyumva cyangwa se yiyumvisha oya gufotora umuntu ufana none ni ikindi kintu ni ibintu byiza cyane rero igihe nzagera ku nzozi zanjye Women TV dufite ishuri rihugura abana abakobwa abadamu bifuza kwiga uyu mwuga inzozi zanjye igihe nzakuvuga ko nazigezeho n'igihe nzabona abakobwa abadamu benshi hari ngewe icyo namaze muri iki gihugu nkabona byibuze maze gusohora nk'abadamu benshi abakobwa benshi barimo barafotora ariko bavuga ati ubu bumenyi twabukuye muri Women TV ubumenyi turabukesha Mimi icyo ngewe nicyo nakwita nk'inzozi zanjye kuko uyu munsi wa none nicyo ndimo
ndarwana kuvuga ngo mve kuba mimi gusa, ahubwo hagire n'abandi babona kuri iyi mpano, hagire n'abandi batera imbere, hagire n'abandi batambuka, hagire n'abandi bagera ku nzozi zabo kubera njyewe. Icyo rero nicyo ndimo ndaharanira uyu munsi wa none, nicyo ndimo kwifuza uyu munsi wa none. Nicyo urimo kwifuza uyu munsi wa none. Hanyuma muri kariyeri yo gufotora niki kimaze kugutungura? Ese niki wabonye none uravuga ngo iki ngiki ntabwo nari nkiteze muri ino kariyeri? Urebye se ugira ngo ibintu byinshi ntibyagiye bintungura. Mu by'ukuri kubona uvuga uti mfasha paleye ibashije kuba nafotora, mbashije kuba hari igikorwa nageraho nk'umukobwa w'umunyarwandakazi, nacyo ni ugutungurwa. Ikindi n'ahantu henshi nagiye njya gufotora ntabwo numvaga nahagera, ariko hari ahantu henshi nagiye ngera kubera kamera. Ibyo rero byagiye bintungura, nkabona nibonye mu nama zikomeye, nkibona mu bikorwa bitandukanye ngewe ubwanjye mimi ntari kuzageramo, ahubwo nkabigezwamo no kuba mfotora. Ni iyihe foto wafotoye ukavuga ngo ino foto ni urwibutso rwanjye, ino foto yangejeje aha ngaha, ino foto cyangwa se umuntu wafotoye? Ndumva amaze gufotora abantu benshi batandukanye, no kuba hari nk'akazi ugenda ubona kubera ibikorwa. Urumva tugira ibikorwa byinshi, tugira ubukwe, tugiye gufotora mu nama, amashutingi agiye atandukanye. Rero ntabwo nakubwira ngo wenda ngo ni ifoto imwe, ahubwo ni ifoto zitandukanye naba naragiye nkora zagiye zintambutsa. Ni ifoto zitandukanye zagiye zigutambutsa. Reka noneho wenda tunagana ku musozo, kuko tuzagira igihe cyo kuganira, tubwire noneho uburyo abo bantu binjiza mu kazi, uburyo wabashije gukorera isoko abandi bantu bakabasha kwinjira muri uwo mwuga wo gufotora. Iyi kamera ufashe ubuse ntabwo ugira ikibazo kuba wenda hari abo tujya twumva ngo barwaye amaso, sinzi uburyo ufata abantu ukabasha kubigisha gufotora ndetse ukanabinjiza Women TV bakabasha kubimenya. Ese ubona hari intambwe cyangwa se hari icyo bageraho? Urumva uburyo bwo kubinjiza, icya mbere haza nk'umuntu akunda gufotora akubwira ati njye ndifuza kubyiga kandi nkabikoresha. Rero icyo gihe ushobora kumwinjizamo akiga koko. Ikindi ashobora kuba ashaka akazi nawe umukeneye, hakabaho uburyo bwo gutanga akazi. Hari abana, ntago ari abadamu gusa cyangwa abakobwa gusa. Women TV dufata n'abasore, dufata n'abagabo, umuntu ubizi wese kandi wifuza gukorana natwe ushobora kutwegera, twabona afite ubwo bushobozi tugakorana. Reka tugane ku musozo noneho. Niki wabwira abantu bagukurikiranye? Ese ni ubuhe butumwa ufite kuri uyu munsi, cyane ko turi no mu cyumweru cyahariwe umugore? Dusoza rero nabanza gushimira mwebwe mwadutumiye, mwaduhaye uyu mwanya, wari umwanya mwiza w'agaciro. Ikindi kintu nashimira abakunzi bose ba Women TV badukurikira, abaduha akazi, babafana nyine ndetse n'abakiriya badukurikira kuri Women TV, Women TV Rwanda ku ma YouTube, bakunda ibiganiro byacu, abo nabashimira. Ikindi nisabira abakobwa bakunda uyu mwuga, rwose ni karibu muri Women TV. Ubu tugiye gutangira gufasha abana b'abakobwa mu kuba bakwiga kandi bakabimenya. Turifuza yuko twagira abakobwa benshi, ujye ubibona yuko bataraba benshi cyane muri uyu mwuga. Rero icyo nabwira abadukurikiye, abana b'abakobwa bifuza kwiga gukamera, gufata video, amashusho, bafite ibihangano byabo rwose, bafite impano muri bo numva bashaka gushira hanze, batwegere tubashe kubafasha. Rero nasoza nshimira buri umwe wese wamfashe ukuboko kuba ngeze ahangaha. Ntago ari njye, ahubwo niba abandi bose, abavandimwe, inshuti, bamwe baguha akazi, bamwe bagushyigikira, abazabona ikiganiro cyacu, mwese reka mbashimire. Imana ikomeze ibampere umugisha. Mwakoze cyane kwitabira ubutumwa bwacu. Nawe wakoze cyane.